Uyu mushinga ugamije gutsura amajyambere y'icyaro mu Rwanda RSSP wagaragaje ko kugeza ubu maze kugira abagenerwa bikorwa bagera hafi ku 300,000 tera inkunga mu bikorwa bitandukanye by'ubuhinzi bugamije iterambere ry'icyaro. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Agnes Karibata wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango wo gutangiza kumugaragara icyiciro cya gatatu cy'uwo mushinga, yavuze ko kuva umushinga RSSP watangira winjiza buri mwaka mu isanduku ya leta miliyari zigera ku 10 z'amafaranga y'u Rwanda z'umusaruro ukomoka mu buhinzi. Asaba abahinzi borozi kurushaho kongera umusaruro kuko inkunga bagenerwa yavuye kuri $35 million z'amadolari y'Amanyamerika ubikabigeze kuri $80 million z'amadolari y'Amanyamerika. Buri phase ari phase ya mbere ari phase ya kabiri nibura buri mwaka kubera ibikorwa by'izo phases hari miliyari 10 z'amanyarwanda zinjira muri economy y'igihugu cyacu. Ndibwira ko RSSP 3 ubwo igiye gukuba inshuro ebyiri ibyo twakoraga muri RSSP 1 na RSSP 2 noneho buri mwaka dukwiye kuba twinjiza miliyari 20 hejuru ya za miliyari 20 zindi zavuye muri RSSP 1 na RSSP 2. So miliyari 40 buri mwaka zinjira mu Banyarwanda zivuye mu bikorwa biturutse ku by'umushinga watangije. Numva ari igikorwa kinini cyane. Banki y'Isi niyo yageneye inguzanyo ya $80 million z'amadolari y'Amanyamerika umushinga ugamije gutsura amajyambere y'icyaro mu Rwanda RSSP. Uhagarariye banki mu Rwanda Madamu Miradepo yemeye ko bazakomeza gutera inkunga uwo mushinga mu guteza imbere icyaro. Bamwe mu bagenerwa bikorwa b'uyu mushinga RSSP bishimiye ibyo bamaze kugeraho, bavuga ko uyu mushinga wabafashije guhindura imibereho yabo ndetse n'umusaruro urushaho kwiyongera. Tumaze kugera ku byiza byinshi, dufite amamashini ahura ingano n'agosora ingano n'adufasha mu buhinzi bwacu, dufite na za mudasobwa zidufasha gukora amaraporo. By'ukuri tumaze gutera imbere, abanyamuryango bamaze kujijuka mu buryo bugaragara. Dufite n'inyubako aho dukorera ku mazu tuyubakiye. Ministre Dr. Agnes Karibata yaboneho gusaba by'umwihariko abahinzi b'umuceri kujya banyuza umuceri mu nganda n'amamashini yabugenewe kugira ngo umuceri wo mu Rwanda ushobore kuba nta makemwa ku isoko mpuzamahanga. Yanashimiye koperative zatanze imisanzu yo gushyigikira ikigega cyo kwihesha agaciro by'umwihariko koperative Jyambere Muhinzi ku musanzu yatanze ungana na $44 million z'amafaranga y'u Rwanda. Biteganyijwe ko iki cyiciro cya gatatu cy'umushinga ugamije gutsura amajyambere y'icyaro mu Rwanda cyatangiye kuva nyakanga 2012 kikazasozwa mu kwakira 2017. Rurangwa Gaston, Televiziyo Rwanda.